London. Nta telefone nasa. Nitwa Murego Fulgence, ngo nari mvuye muri gare ya Nyabugogo ndi kwerekeza Ngororero. Ubwo ndaje ngeze hano, imodoka yagendaga nta kibazo na kimwe yari ifite. Ngeze muri aka gatambika, ipine y'inyuma numva iraturitse, mvamo njya kureba uko bigenze. Kureba mbona hatangiye kuzamo akantu k'akariro ku ipine y'inyuma, ariko ubwo nasohotse mbona imodoka nta kindi kibazo ifite, nkoraho ndeba, njya kureba hamwe haturitse, mbona ari kuzamukamo akariro, njya gushaka aho ngura amata hariya muri kariya kabutike, ndaza nke. Ariko ubwo icyo nahise nkora, nahise mbwira abagenzi bave mu modoka, babe bavuye mu modoka, bavamo, njya gushaka amata, nsukamo na koka, biranga, mbona umuriro utangiye kugenda wiyongera. Ubwo icyo nahise nkora, nahise ndwana no gukuramo ibintu by'imizigo by'amamatora byari birimo hasi, ngira ngo wenda imodoka itagumya gufatwa cyane. N'ubundi kubikuramo biranga, nibwo nagiye gushaka kizimyamwoto. Hanyuma mu bagenzi, nta bagenzi bagiriyemo ikibazo? Wabasha gukuramo abagenzi bose? Abagenzi bose nabakuyemo. Nta mugenzi wagiriyemo Nta ikibazo? mugenzi n'umwe wigeze agiramo ikibazo. Mwe mwari mumaze igihe kingana iki mukora kampani ya Ritco? Kampani ya Ritco nari nyimazemo amezi 2 n'igice. Nta telefone nasa. Nitwa Murego Fulgence, ngo nari mvuye muri gare ya Nyabugogo ndi kwerekeza Ngororero. Ubwo ndaje ngeze hano, imodoka yagendaga nta kibazo na kimwe yari ifite. Ngeze muri aka gatambika, ipine y'inyuma numva iraturitse, mvamo njya kureba uko bigenze. Kureba mbona hatangiye kuzamo akantu k'akariro ku ipine y'inyuma, ariko ubwo nasohotse mbona imodoka nta kindi kibazo ifite, nkoraho ndeba, njya kureba hamwe haturitse, mbona ari kuzamukamo akariro, njya gushaka aho ngura amata hariya muri kariya kabutike, ndaza nke. Ariko ubwo icyo nahise nkora, nahise mbwira abagenzi bave mu modoka, babe bavuye mu modoka, bavamo, njya gushaka amata, nsukamo na koka, biranga, mbona umuriro utangiye kugenda wiyongera. Ubwo icyo nahise nkora, nahise ndwana no gukuramo ibintu by'imizigo by'amamatora byari birimo hasi, ngira ngo wenda imodoka itagumya gufatwa cyane. N'ubundi kubikuramo biranga, nibwo nagiye gushaka kizimyamwoto. Hanyuma mu bagenzi, nta bagenzi bagiriyemo ikibazo? Wabasha gukuramo abagenzi bose? Abagenzi bose nabakuyemo. Nta mugenzi wagiriyemo Nta ikibazo? mugenzi n'umwe wigeze agiramo ikibazo. Mwe mwari mumaze igihe kingana iki mukora kampani ya Ritco? Kampani ya Ritco nari nyimazemo amezi 2 n'igice. Nta telefone nasa. Nitwa Murego Fulgence. Ngo nari mvuye muri gare ya Nyabugogo ndi kwerekeza Ngororero. Ubwo ndaje ngeze hano, imodoka yagendaga nta kibazo na kimwe yari ifite. Ngeze muri aka gatambika, ipine y'inyuma numva iraturitse, mvamo njya kureba uko bigenze. Kureba mbona hatangiye kuzamo akantu k'akariro ku ipine y'inyuma, ariko ubwo nasohotse mbona imodoka nta kindi kibazo ifite. Nkoraho ndeba, njya kureba hamwe haturitse, mbona ari kuzamukamo akariro. Njya gushaka aho ngura amata hariya muri kariya kabutike, ndaza nke. Ariko ubwo icyo nahise mbwira abagenzi bave mu modoka, babe bavuye mu modoka bavamo. Njya gushaka amata, nsukamo na koka, biranga. Mbona umuriro utangiye kugenda wiyongera. Ubwo icyo nahise ndwana no gukuramo ibintu by'imizigo by'amamatora byari birimo hasi, ngira ngo wenda imodoka itagumya gufatwa cyane. N'ubundi kubikuramo biranga, nibwo nagiye gushaka kizimyamwoto. Hanyuma mu bagenzi nta bagenzi bagiriyemo ikibazo, wabasha gukuramo abagenzi bose? Abagenzi bose nabakuyemo. Nta mugenzi wagiriyemo Nta ikibazo? mugenzi n'umwe wigeze agiramo ikibazo. Mwe mwari mumaze igihe kingana iki mukora kampani ya Ritco? Kampani ya Ritco nari nyimazemo amezi 2 n'igice. Nta telefoni na saa. Nitwa Murego Fulgence. Ngo nari mvuye muri gare ya Nyabugogo ndi kwerekeza Ngororero. Ubwo ndaje ngeze hano, imodoka yagendaga nta kibazo na kimwe yari ifite. Ngeze muri aka gatambika, ipine y'inyuma numva iraturitse, mvamo njya kureba uko bigenze. Kureba mbona hatangiye kuzamo akantu k'akariro ku ipine y'inyuma, ariko ubwo nasohotse mbona imodoka nta kindi kibazo ifite. Nkoraho ndeba, njya kureba hamwe haturitse, mbona ari kuzamukamo akariro. Njya gushaka aho ngura amata hariya muri kariya kabutike, ndaza nke. Ariko ubwo icyo nahise mbwira abagenzi bave mu modoka, babe bavuye mu modoka bavamo. Njya gushaka amata, nsukamo na koka, biranga. Mbona umuriro utangiye kugenda wiyongera. Ubwo icyo nahise ndwana no gukuramo ibintu by'imizigo by'amamatora byari birimo hasi, ngira ngo wenda imodoka itagumya gufatwa cyane. N'ubundi kubikuramo biranga, nibwo nagiye gushaka kizimyamwoto. Hanyuma mu bagenzi nta bagenzi bagiriyemo ikibazo, wabasha gukuramo abagenzi bose? Abagenzi bose nabakuyemo. Nta mugenzi wagiriyemo Nta ikibazo? mugenzi n'umwe wigeze agiramo ikibazo. Mwe mwari mumaze igihe kingana iki mukora kampani ya Ritco? Kampani ya Ritco nari nyimazemo amezi 2 n'igice.